munyigisho za siyanse y'imitekerereze cyangwa se bizwi nka psychoanalysis. Ijambo libido risobanura cyane imbaraga zikomoka ku byiyumvo by'ubuzima ndetse no ku byiyumvo by'imibonano mpuzabitsina. Ndabasuje kandi mba ikaze mu kiganiro cyacu Psychology for Better Life, mu gace twahariye iby'ubuzima bw'imibonano. Uno mutsi wa none tugiye kurebera hamwe byinshi kuri libido cyangwa se ubushake mu myumvire ya siyanse y'imitekerereze. Njyewe bakusanyirije kandi ugiye kubibagezaho ndi Muhire psychologist. Mba ikaze. Nkuko umuhanga uzwi nka Freud Sigmund yabivuze, libido iboneka mu gice cya kamere muntu cyitwa id kigenzura ibijyanye n'ubushake bwa muntu, kandi n'imbaraga zikurura cyane imyitwarire y'umuntu yose. Nubwo ijambo libido rifite ibisobanuro birimo iby'imibonano mpuzabitsina mu buzima bwa none, kuri Freud ryasobanuraga imbaraga zose z'imitekerereze, ntizari gusa iz'imibonano mpuzabitsina. Freud yizeraga ko id ari igice cy'imitekerereze iranga kamere muntu cyonyine kiba gihari umuntu avuka. ID ni soko y'imbaraga zo mu byiyumvo bya kera cyane, hahandi haba hari ibintu tutibuka natwe ubwacu, mbese izo mbaraga zitazwi na nyirazo kandi zigaharanira kunezeza umuntu ndetse no guhita zisoza ibyifuzo byayo. ID ikora nk'ikigega cy'ibyo umuntu yifuza byose mu buzima bwe. Ni gute ubundi libido ikora muri ID cyangwa se nyine cya gice kigize kamere muntu personality? ID nk'igice kigize kamere muntu igenzurwa cyane n'icyo Freud yise principle of pleasure cyangwa se nyine pleasure principle. Iri ni ihame ry'ibyishimo rivuga ngo ndabikora ikiba kibe. Muri make ID igerageza kuyobora ibikorwa byose by'umubiri bigere ku byishimo byinshi bishoboka. Kubera ko iyi ID ndi kubabwira iri hafi cyane rwose mu bitekerezo bigize umuntu, bya bindi ariko nyina batibuka tazi n'uburyo yabigenzura, gusa byizana abantu ntibamenye neza ko bafite ibyo byifuzo kuko nyine bisanga byaje. Iyi ID cyangwa se nyine iki gice cya kamere muntu kigenzura ibyifuzo bya muntu, bisaba ko nyine kibyuzuza byihuse byakukanya. Ni ukuvuga ko iyi ID idasaba kubanza kubitekerezaho, binabaye ngombwa umuntu yafata icyo ashaka igihe icyo ari cyo cyose ntacyo yitayeho rwose. Ariko ibigibi ntibyanashoboka kuko byateza ibibazo bikomeye cyane, kubera ko ibyo umuntu yifuza ntabwo iteka bakwiye kuhita bibona, kandi nyine kubikora byagira ingaruka zikomeye cyane. Nayo mpamvu nyine bigenzurwa mu buryo ndi mundi ngiye kubabwira hano hasi. Reka none turebere hamwe uruhare rwa ego cyangwa se njyewe mu mikorere ya libido cyangwa se nyine izi mbaraga z'ibyifuzo umuntu agira mu buzima. Ni igiki cyihutira guhagarika abantu ngo badakora ibyo bifuza byose mu buryo buboroheye? Ego ni igice cy'ibitekerereze cyahawe inshingano zo kugenzura imbaraga za ID, yayindi nababwiye hejuru nyine igenzura ibyifuzo byose umuntu agira ndetse no kureba ko ibyo byifuzo bikorwa mu buryo bwemewe. Ibi byose nyine bikorwa na ego cyangwa se jyewe. Ego cyangwa se jyewe igenzurwa n'ihame rizwi nk'ihame ry'ukuri cyangwa se reality principle. Iri hame rishingiye ku gufasha umuntu kugera ku ntego ze mu buryo bwemewe kandi bukwiye. Nubwo ibyifuzo bya ID bishobora kuvuga ko ushaka gufata ibiryo mu iduka ugahita ubirya ku kanya ye utanishyuye, ego ihita ihagarika icyo cyifuzo ako kanya, wabonye ugafata umwanzuro wo kubyishyura ukabibika ukabishyira mu ikarito, hanyuma ukabitahana, hanyuma ukabitangira ubwo wifuza kurya nyine ibyo biryo byiza. Ariko nyine muri ubwo buryo bugenzuwe gutyo, reka turebe uruhare rwa super ego. Nkuko mubyibuka, ID, ego byose ni ibice bigize kamere muntu bifite uruhare rukomeye mu byifuzo ndetse no kugenzura ibyifuzo tugenda tugira. Iyi super ego nayo ni ikindi gice cya gatatu kigize kamere muntu ibizwi nka personality. Iki ngiki nyine kikaba ari icyangombwa cya nyuma muri uru rugendo. Super ego ni igice cy'imitekerereze nyine ya muntu cyifitemo indangagaciro n'imyifatire by'umuntu bigenga imico n'imigenzo yatojwe n'ababyeyi be, abayobozi cyangwa se nyine umuryango muri rusange. Ego igomba guhusa ibyifuzo bya libido, yayindi isobanura imbaraga z'ibyifuzo umuntu agira, hamwe n'amahame nyine y'icyitegererezo byashyizweho na super ego. Hanyuma
igo ikabigenzura ikareba igikwiye cyo gukorwa hanyuma igafata umwanzuro nyine wo kubikora. Ibingibi twabigereranya nyine nkaho ari umupolisi uri kugenzura ko mu muhanda inyabiziga bigenda neza hakurikijwe amategeko yashyizweho. Umupolisi mufate nka igo cyangwa se njyewe inyabiziga byo biba bishaka kwigendera kwitambukira ubihaye n'umwanya byarenga feruje rwose nta kibazo, ariko nyine umupolisi aragerageza kuhaba kugira ngo nyine hatabaho impanuka. Indayo mpamvu bishingira ku mategeko y'umuhanda byo twagereranya nka super igo, nyine umupolisi nawe akahaba kugira ngo abikontrole neza undi modoka zigatambuka rwose zidakozanyaho mu mahoro mu mutuzo ibintu bikarushaho kumera neza. Niko rero n'umuntu bigenda igo aba hari kugira ngo agenzure ibyifuzo byose bya ID hanyuma nyine agakoresha iby'indagaciro n'ibyifatire by'umuntu imico n'imigenzo yatojwe kugira ngo nyine abashe guhitamo icyanya cyo gikwiriye cyamugirira ndetse akamaro gakomeye. Reka turebere hamwe noneho imbaraga za libido n'ihungabana ryayo. Imbaraga za libido zitangwa hakurikijwe icyiciro umuntu agezemo mu mikurire ye. Nkuko Fred yabivuze, abana banyura mu byiciro bitandukanye by'iterambere ry'imitekerereze yabo. Buri cyiciro libido bihanganye cyane n'agace runaka k'umubiri. Iyo bigenda neza mu cyiciro kibanje, umwana akomeza mu kindi cyiciro cy'iterambere cyangwa se nyine cyo gukura kugeza kuze nyine akaba umuntu mukuru cyane ufite ubuzima bwiza buzira umuze. Gusa hari igihe libido ihungabana cyane, icyo Fred yise fixation. Anga ni ukugorana ku cyiciro runaka cyo gukura. Iyo ibingibi bibaye, za mbaraga za libido zishobora kuguma ku cyiciro cy'iterambere cyangwa se cyo gukura, maze umuntu agafungwa muri icyo cyiciro kugeza ikibazo gikemutse. Anga ni uzasanga hari abantu bakuru bitwara nk'abana. Angaha ni ibingibi turi kuvuga nyine umuntu aba akigerageza gukora ibyo atakoze cyangwa se bitaragenze neza mu cyiciro yari agezemo akiri mutoya. Urugero rwa mbere muri iyi teori Fred yise psychosexual stage of development ni icyiciro cya oral stage. Ahangaha igice cy'ibyishimo kibarizwa mu kanwa. Muri iki gihe libido y'umwana nyine ibiri mu kanwa, bityo bikorwa byo kurya, konka ndetse no kunywa bikaba iby'ingenzi cyane ku mwana. Iyo umuntu anyuze rero muri iki cyiciro cyo kubonera ibyishimo mu kanwa akabinyuramo nabi, nyuma yo gukura imbaraga za libido z'umuntu mukuru zishobora gukomeza kuba zifatiye kuri iki cyiciro, bikaba byavamo ingeso nko kurya inzara, kunywa inzoga, gucigatira ibyo kurya nk'abana ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye umuntu mukuru aba ari kugaragaza nyamara yakabaye kuba yarabikoze kera akiri muto. Ikintu ukwiye kumenya ni uko izi mbaraga ndi kubabwira za libido zigabanuka. Fred yemeraga ko kandi buri muntu afite imbaraga z'imitekerereze zitari nyinshi cyane, kubera ko nyine ingano y'imbaraga zihari ziri mu gice cy'imitekerereze ariko nyine kitagaragara ibizwi nka unconscious. Reka noneho turebere hamwe uruhare rwa libido mu kuganira na nyirayo. Inshingano za abusikanarize irya somo ryiga iby'imitekerereze ariko nyine ikareba ko hahiseho umuntu nk'uko Fred yabivugaga, ni ukugarura ibyifuzo bito byo mu bwenge byibagiranye bikaza mu byibukwa. Bikora ibyifuzo nk'ibi ngibi byakwitabwaho hakoreshejwe ubwenge bw'umuntu bwose bitabaye ngombwa gukoresha inzira z'ubwirinzi za ego ibizwi nka defense mechanism. Ahangaha mbisobanuye neza, hari ibiba byarabaye mu bwana bw'umuntu nyamara mu buryo atazi bikajya byigarura maze gukura, ariko nyine bikaza mu buryo nyine bw'ubwirinzi igo cyangwa se njyewe bari gukoresha kugira ngo adahura n'ingaruka zimwe na zimwe bakeka ko zabo cyangwa se ubwoba bw'ibyabaho. Ahangaha rero iki siyanse ya busikanarizi ikora ni ugufasha umuntu kuba yakwibuka ibyo byose byabaye kera mu bwana bwe bishobora kumuteza ibibazo, ubundi akagira icyo abikoraho mu buryo azi neza bitabaye ngombwa ko umubiri ubwawo ari wo wishakira uburyo bwo kubizana, kubera ko rimwe na rimwe biza mu buryo bw'uburwayi cyangwa se mu buryo bushobora guteza ibibazo byaba mu mibanire cyangwa se mu migirire y'umuntu mu buzima bwe bwa buri munsi. Reka noneho turebere hamwe libido nk'ibyifuzo by'imibonano mpuzabitsina.
libido. Nyuma yo kuba ari ijambo ryashyizweho na Freddy, muri iki gihe iri jambo libido rikunze gukoreshwa cyane mu bijyanye no kwifuza gukora imibonano mpuzabitsina. Libido itandukanye no kwifuza imibonano mpuzabitsina gusa, ahubwo kubiyemo impamvu z'ibyiyumvo n'imibanire bituma imibonano mpuzabitsina ikorwa neza. Gukoresha iri jambo muri iki gihe byakomotse ku buryo Fred yari yaratangiranye naryo mu bijyanye no kwifuza iby'imibonano mpuzabitsina, ariko uko yakomeje gukura mu bitekerezo yaje kubona ko libido irenze cyane ku byifuzo by'imibonano mpuzabitsina gusa, ahubwo ikaba isoko y'imbaraga zo kubaho ndetse n'ibindi bitekerezo byafasha umuntu kubaho mu buzima. Reka turebere hamwe ibintu bihindura libido ijyanye n'imibonano mpuzabitsina. Noneho hari iby'ubuzima. Ibibazo by'ubuzima bishobora kwangiza ibyifuzo by'umuntu byo gukora imibonano mpuzabitsina. Indwara, umunaniro ndetse n'imiti itandukanye bishobora kugabanya libido. Hanyuma indwara zo mu by'imibanire nko kutagira ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina ndetse n'indwara z'abagore zirebana no kugira ubushake buke nabyo byayangiza ndetse bikanayigabanya cyane rwose. Hari impamvu kandi z'ibitekerezo. Impamvu z'ibitekerezo zirimo umunaniro wo ku kazi, imiterere y'umuntu, imyaka, imibanire, uburyo bw'ubuzima ndetse n'ibyo umuntu yanyuzemo, urugero ihohoterwa rishingiye ku mibonano mpuzabitsina ndetse no guhungabana, byose bishobora kugabanya libido cyangwa se bwa bushake nyine bwo gukora imibonano mpuzabitsina. Ibindi bibazo nk'isura y'umubiri uko umuntu yibona nyine no kutiyakira uko umuntu ari ndetse n'agahinda gakabije nabyo bishobora gutuma umuntu atifuza gukora imibonano mpuzabitsina. Hari kandi imisemburo y'imibonano mpuzabitsina. Testosterone ndetse na estrogene, iyi ni imisemburo ifite uruhare rukomeye cyane mu guteza imbere ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina ndetse no kugenzura libido. Iyo rero harimo imikorere mibi yayo bishobora kugabanya ubushake umuntu ashobora kugirira imibonano mpuzabitsina cyangwa se nyine libido. Hari ibibazo kandi by'imibanire, ubwigunge, kutumvikana mu mibanire ndetse n'ibibazo by'ubusabane nabyo bishobora kugabanya ubu bushake cyangwa se imbaraga zo gushaka gukora imibonano mpuzabitsina ibizwi nka libido. Ushobora kwibaza ute se haba hari uburyo bwo gukomeza iyi libido cyangwa se nyine gutuma libido yawe iba hejuru cyangwa se yiyongera? Nibyo rwose, uburyo burahari. Kugabanyuka kwa libido ni ikibazo cyakunze kubaho cyane. Ubushakashatsi bwerekanaga ko 15% by'abagabo ndetse hafi na 32% by'abagore bahura n'ikibazo cyo kutagira ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina. Ushobora kubona ko libido yawe yagabanutse niba udafite ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina, ukabukorana ibitekerezo bikeya cyangwa se udashishikazwa cyane n'ibyo byiyumvo cyangwa se nyine ukaba ufite ikibazo cyo kubona ibyishimo bikeya mu mibonano mpuzabitsina. Libido ishobora guhinduka uko igihe kigenda gitambuka. Niba ubona libido yawe yaragabanutse kandi ukaba wifuza kongera ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina, hari ibintu bigiye bitandukanye byagufasha. Ganira na muganga wawe. Burya impinduka z'imisemburo zijyanye no kuboneza urubyaro zishobora gutera libido kugabanuka. Ganira rero n'umuganga wawe. Hari igihe guhindura imiti cyangwa se uburyo bwo kuboneza urubyaro bishobora gutuma ubuzima bwawe bwongera kugenda neza. Ibindi binyabutabire nk'imiti ivura agahinda gakabije nabyo bishobora kugira ingaruka ku bushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina. Iyo uvuganye rero n'umuganga wawe birafasha cyane. Reba kandi uko uhangana n'umuvuduko w'akazi. Umuvuduko w'akazi ukabije cyane ko nyine turi mu isi yihuta cyane mu iterambere, ushobora kugabanya ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina, bityo gushaka uburyo bwo kuruhuka ndetse no guhangana n'uwo muvuduko mu buryo bukwiye bishobora kunoza ubuzima bw'imibonano mpuzabitsina ndetse n'ubusabane hagati yawe n'uwo mwashakanye. Siporo rero burya nayo ikaba ifite inyungu nyinshi, irimo no kunoza isura y'umubiri mbese kuba wabuteye neza ndetse no kongera ibyiyumvo by'umunezero. Imyitozo ngororamubiri nyine nabyo bishobora kugufasha cyane. Siporo ifite inyungu nyinshi nk'uko narimba bwiye, harimo no kuzamura ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina.
ubushakashatsi bumwe bwagaragaje ko ibihe bito byo gukora imyitozo ngororamubiri bizamura ibyiyumvo byiza byo gukora imibonano mpuzabitsina mu bagore bakoresha imiti ivura agahinda gakabije. Zangira kandi na muganga wawe ibibazo byo gusinzira. Ibibazo byo gusinzira bifitanye isano ikomeye no kugabanuka kwa libido, bityo ni ingenzi cyane kwiyemeza kugera ku rwego rwo kubona ibitotsi bihagije kandi byiza buri joro. Kwiha gahunda nziza yo gusinzira, nko kujya kuryama ndetse no kubyuka mu gihe kimwe buri munsi byagufasha. Niba ufite ikibazo cyo gusinzira cyangwa se utekereza ko ushobora kugira ikibazo cyo gusinzira, ganira n'umuganga wawe wita ku by'ubuzima bwo mu mutwe, azagufasha. Gerageza kandi ifunguro ryiza. Kunywa amazi ndetse n'ibindi binyobwa byiza bikoze mu mbuto bishobora kugufasha kuzambura ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina. Bimwe mu byo kurya kandi bishobora kugira uruhare rukomeye mu kuzamura ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina, harimo amafunguro akungahaye kuri zinc nk'inyama z'inka cyangwa se amafi atandukanye yo mu nyanja, hamwe n'ibiryo bifasha cyane mu kongera imiterere myiza y'amaraso ndetse n'ibiribwa bikungahaye kuri proteine ndetse n'ibinyamisogwe n'imbuto n'imboga byose byagufasha. Ni ingenzi kandi kwirinda ibiribwa bishobora kugabanya libido nk'ibiribwa bikungahaye cyane ku mavuta menshi, umunyu ndetse n'isukari nyinshi. Ndimo gara ku musozo w'iki kiganiro, igitekerezo cya libido gikomeje kugira uruhare rukomeye cyane mu nyigisho zishingiye ku mitekerereze, ariko iri jambo ryafashe igisobanuro gitandukanye mu buryo rikoreshwa muri iki gihe. Ubu ngubu iyo tuvuze nyine kuri libido, dushobora kuvuga igitekerezo rusange cyo kwifuza imibonano mpuzabitsina. Bityo rero hari impamvu nyinshi zishobora kugira uruhare rukomeye kuri libido birenze gusa ingaruka z'umubiri, harimo n'impinduka z'ibitekerezo ndetse n'imibanire. Niba ufite impungenge kuri libido yawe cyangwa nyine ubushake bwo gukora imibonano mpuzabitsina ndetse n'ubundi bushake bwo kugira ibyo ugeraho mu buzima bwawe bwa buri munsi, gerageza kuganira na muganga wawe wita ku by'imitekerereze, azagufasha. Ndabibusa ko hano n'ubundi tubahuza n'inzobere z'abaganga mu by'ubuzima bwo mu mutwe ndetse n'imibanire, ubundi mukaba mwagirana ibiganiro by'ubuvuzi. Ushobora kutwandikira unyuze kuri adresse tuba twashyizeho umunsi, ubundi tukaguza nabo. Nanga nsoresha iki kiganiro, niba wagikunze kura like, kura subscribe kandi niba utarayikora, kugira ngo tujye tubana mu biganiro byose tugenda tubategurira ndetse ujye uhita ubibona tukibishyiraho. Ushobora kutwandikira muri komenti icyifuzo, inyunganizi cyangwa se icyo wumva twazagarukaho ubutaha, hanyuma wibuke kudusangiza abandi kugira ngo nabo babimenye ndetse dukomeze kwaguka. Njye ubukusanyirije ikiganiro kandi ukibagezagaho ndi Muhire psychologist, naho ubutaha mu kindi kiganiro.